mu gihe imibare y'abanduye icyorezo cya coronavirus igenda yiyongera hari n'utugari cyangwa imidugudu igenda ishyirwa mu kato kugira ngo hindwe ikwirakwira rya coronavirus hirya no hino mu baturage ese iyi midugudu cyangwa utu tugari ibayeho ite nge tugiye gukurikirana muri iyi nkuru tetero indamutsa n'intiganda imwe mu midugudu igize akagari ka tetero mu murenge wa muhima wa karere ka Nyarugenge ni hafi cyane neza isoko rya Nyabugogo n'inzira igana kuri gare ya Nyabugogo ahantu hasanzwe urujya n'uruza rw'abantu iyi midugudu isanzwe igaragaramo ubucuruzi buciriritse ndetse n'abahatuye ni mu buryo bucutitse yagaragayemo abantu banduye coronavirus ubu hakaba hashize iminsi itatu ishyizwe muri gahunda ya guma mu rugo ni byiza twarabikunze ahubwo twebwe ikintu dusaba badupime n'uko bari gutegura aho bari budusuzumire hirya hangaha bapime burugo kurundi buri muturage wese bamupime n'umwana ntawe baciyeho ngo dufite ibibazo bikomeye cyane hano kuko nijana kwijana ko twese twaba tunarwaye bivuze ngo rero nubundi baje gufata umwanzuro wo gushyira mu kato abeshi basohotsemo kandi ntawuzi ibyo basohokanye ntawuzi utundi duce bagiyemo uko bimeze ntibyemeye gusohoka muri iyi midugudu cyangwa kuyinjiramo inzego z'umutekano ndetse n'urugiko rw'abakorera bushake bari gufasha bari imbere muri imidugudu gukomeza kubahiriza amabwiriza yo kwirinda kwirakwira cy'icyorezo cya coronavirus kuguma mu rugo gukaraba intoki kwambara agapfukamunwa ni ingamba bari kwibutswa umunota ku wundi nk'uko bisobanurwa na Murenzi Abdallah umuhuzabikorwa w'urubyiruko rw'abakorera bushake ku rwego rw'igihugu kumenya ngo umuntu afite impamvu yihutirwa ishobora gutuma asohoka ndetse akaba n'uburyo bagenzura imigendere ye ku buryo nta kibazo yateza yaba abo asize mu mudugudu uri muri lockdown cyangwa se yaba abo aho agiye ngira ngo mwarabibonye yuko hari imidugudu imwe iba yarashyizwe mu kato ikagezaho igakurwamo birakwereka yuko abantu baba barubahirije ingamba nubwo benshi baba muri imidugudu basanzwe babeshejweho n'ibikorwa by'ubucuruzi cyane cyane biciriritse ntawemerewe kujya kurangura hanze y'umudugudu ahubwo hashyizweho za butiki zifasha abaturage ariko nabo bakubahiriza amabwiriza y'isuku guhaha baraza bakagera kuri kandagira ukarabe bagakaraba ko bamaze kubimenyera bakishyura kuri mobile money tukabahereza ibyo bajyana bamaze kwishyura kubera ko gukoranaho biba bitagishobotse ariko ku mucuruzi ho haba harimo risike nyinshi kuko na bya bintu abamuhaye nta kizera bayibifitiye cyuko bidashobora kuba byanduye ingoma 390 zirimo abaturage basaga gato 1200 muri imidugudu uko ari itatu yashyizwe muri gahunda ya guma mu rugo zatangiye gupimwa urugo kurundi kugira ngo harebwe uko bahagaze ibi bijyana no gushakira ibiribwa abo biboneka ko batabasha kubibona umunyamabanga nshingwa y'ikorwa w'umurenge wa muhima Mukandori Grass avuga ko hagomba gukorwa ibishoboka byose gukicyorezo kidakwirakwira mu bantu benshi hano muri uyu mudugudu iyi midugudu itatu dufitemo poste de sante health center ibitaro bya muhima byazanyemo abakozi ndetse n'ibikoresho bongeramo ibikoresho bashyiramo abakozi bahagije ku buryo ubuvuzi bw'ibanze abari muri uyu mudugudu barimo kuvurirwa kuri iyo health center ndetse bahazanye n'umukozi wa mituweli kugira ngo abakoresha mituweli nabo bashobore kubona ubuvuzi bitabagoye abatuye mu mujyi wa Kigali bashyizwe muri gahunda ya guma mu rugo biyemeje gushyira imbaraga mu kubahiriza amabwiriza kugira ngo imibare y'abantu ridakomeza kwiyongera bityo bazasubizwe mu mirimo yabo cyane ko abenshi barya ruko bavuye mu kazi ka buri munsi kubera uburwayi bwagiye buboneka muri iyi midugudu ko ari itatu ifunze ni ngombwa kugira ngo turebe ko abaganga ari cyo badufasha kugira ngo babikurikirane ababoneke bose hanyuma tubone kongera gufungurirwa urumva no kuguma mu rugo mu bigaragara mikoro ni makeya ariko nyine nakundi no kwihangana tukareba ko twarwanya iki cyorezo turahahirana bisanzwe hano dutuye ntabwo dushaka kujya hanze kubera yuko ushobora kujya hanze ukazana icyorezo kubera yuko abayobozi bahora badushishikariza umunsi ku wundi ko tugomba kubahiriza amategeko kugira ngo icyorezo cye gukomeza gukwirakwira kuko nidukundi twubahiriza amategeko tukubahiriza ibyo batubwira n'ibyo tugera twumva ku maradiyo mpamya ko icyorezo kizarangira muri uyu midugudu bashyize mu kato uruhare rw'umuturage ni uko yasasubizamo mu bagenzi be kwambara agapfukamunwa kutagirana no kutegerana n'abantu ngo basangire biriya biboga biriya bazana mbese umuri wese muturage akaba akabijisho rya mugenzi we
iyo basomye biziranzoga barigirana cyane. Usibye imidugudu itatu yo mu murenge wa Muhima yashyizwe muri gahunda ya Guma mu Rugo, umurenge wa Kigarama wo mu karere ka Kicukiro nawo ufite imidugudu itatu iri muri gahunda. Hari kandi utugari tubiri mu karere ka Nyamagabe n'utugari tune two mu karere ka Nyamasheke natwo twashyizwe muri gahunda ya Guma mu Rugo. Jean-Claude Mutuyezu, I Kigali.